Dore agasengeri umukobwa wawe yakwambara. Uyu se ni chéri wawe? Chéri wanjye. Oya, Arimo. Ariko nawe ntibakakoresha amagambo baba bari kuvuga. Abazunguzayi ntibajya batanga n'utugambo, ariko Ariko ntabwo nta kibazo. Kandi ibyo tugambo ariko twinshi kurusha ibindi. Ni agasengeri keza cyane do. Iyi bayita rogeti. Byose. Izi barayirarana. Dore iyi ngiyi, umva. Oya, Uretse ikintu banza cyiza. urebe ko yawukora. Uretse manze nkubwire, dore ikintu cyiza. Kandi wa musore we, mujye mwiga gusevinga amafaranga. Uyu mukobwa ushobora kumuguramo isengeri, ikabamo n'ikanzu, kuko urabona ni mugufi. Ni Yaziramo mugufi. byose n'ikanzu. Utangiye kumusebya. Oya, si Abazunguzayi ubwabo Oya, bwabo kuko nyine ubwabo Murasa ku ntego, murase ku ntego. Reka. Nshaka kuzankubura. Ushaka iki, shusho? Nashakaga ko uzangurira imyenda. Imyenda? Ushaka imyenda he? Hari abazunguzayi bajya tambuka bafite imyenda ya makeya rwose. Oya be, subizi yuko hari mu mujyi haba hari amashopu arimo imyenda myiza. Amashopu mu mujyi ko umva isengeri, ubu si isengeri sinambaye, sinaguze desa. Ko nawe uransebya. Imyenda bari, umva, Ese ugira haba ngo hari uko imyenda wambaye imeze nanjye neza mba ariko cyane. nambara? Nyine ntawe ntabwo wabura, kuko n'isutiya yaho rwose aba ari isenkisa. Imyenda, umva, imyenda rwose hano gucya uba uhagaze wambariye nk'igihumbi cyabiri. Ako be, uzi ko iyo umukunzi wawe yambaye neza nk'uko nambaye, ntabwo mba ndi kugusebya uko Noneho byagenda ngewe rero kose. Iyo myenda niyo myiza cyane, niyo nshaka kuzawugurira abazunguzayi baba batambuka hose, umva cyane rwose. Oya, abazunguzayi ntabwo bagira imyenda myiza. Nshaka abazunguzayi akaba ariho nkuguriraho imyenda, aba ari myiza cyane, nubwo wenda haba harimo iyo baba banuye, ariko aba ari myiza cyane. Akundishije ko uko mu minsi yashize wajyaga unyitaho bishoboka koko, urabyanze, ntabwo uzajya kungurira imyenda. Umva, ndayikugurira, ariko y'abazunguzayi rwose. Tugende, aba ari myiza, uzayishimira nuyibona. Oya, ntabwo nkenye. Aba ari myiza, uzayishimira. Ntabwo nyikunda. Turayiyamarira nitudafata isuka, ahubwo turapfira muri Kigali. Karibu, karibu Harimo rwose. abakiriya. Be niwe nawe ngana nakubwiraga rero. N'uyu muntu uzashaka imyenda. Agakote. Mudusengeri. Dore agasengeri umukobwa wawe yakwambara. Uyu se ni chéri wawe? Chéri wanjye. Oya, Arimo. ariko nawe ntibakakoresha amagambo baba bari kuvuga. Abazunguzayi ntibajya batanga n'utugambo, ariko Ariko ntabwo nta kibazo. Kandi ibyo tugambo ariko twinshi kurusha ibindi. Ni agasengeri keza cyane do. Iyi bayita rogeti. Byose. Izi barayirarana. Dore iyi ngiyi, umva. Oya, Uretse ikintu banza cyiza. urebe ko yawukora. Uretse manze nkubwire, dore ikintu cyiza. Kandi wa musore we, mujye mwiga gusevinga amafaranga. Uyu mukobwa ushobora kumuguramo isengeri, ikabamo n'ikanzu, kuko urabona ni mugufi. Yaziramo Ni mugufi. byose n'ikanzu. Utangiye kumusebya. Oya, si Abazunguzayi ubwabo Oya, bwabo kuko nyine ubwabo Murasa ku ntego, murase ku ntego. Reka turebe kano gakote. Kano gakote ni keza, umva ufite nk'ipantaro yawe, ndabona wambaye n'agapantaro uhise ukubita. Shyiraho ako gakote urebe ko kagukwiye. Aka gakote wanakambara Nawe muri ukuri siporo gufuhira ahantu mugenzi hose. wawe kuba Oya, agufashe. dore reba uyu mupira, uvanemo ibyo bisengeri Oya. by'abakarani. Fata Dore ambara gutya. umupira Ako be, muzima. nawe Umuntu w'umugabo yambara ibyo byenda. Iki gisengeri wagikuyemo ukambara ku gapira kari keza Mbese kakageza. Agapira ushaka mwangaye? Shakamo inoti ya 7. 7 isa n'inka. N'inka? None se nkigura 7? Niba se ndi kuvuga 7, nzajya Urama nawubamo. angahe? Urama angahe? Icyabiri. Icyabiri? Icyabiri. Twagira ngo nuko nta misoro dutanga, ubwo icyabiri wowe wakiguha. Mbese nyine kubizi hari imisoro Uzi utanga. ubu ubugari. Katurebe. Aha urabona Aka chéri wawe ko kanangaye. mwambitse, yambara neza Kajya rwose. Kavamo n'ikanzu, ni mugufi rwose, waratomboye. Katurebe. Ubu ni keza Njye mbafite cyane. amafaranga Erega afite arate. n'imashini, gafite n'imashini. Uzi ko wanamuganiye, uzajya unakarara. Agakora no mu mifuka. Ni nk'ikanzu. Abazungu bamusigiye amagambo, nawe ujye mukaba. Baba Oya, banayanyaze. chéri wawe. Hano Mbese mfite ni nangahe? Hano mfite Uretse n'umwenda gatoya, mwiza uretse wo mu gatoya. mbeho. Banza tuvuge ubu ngubu. Nangahe? Nanga. Iyo koti, iyo shakete ni nziza cyane. Ni 15. Yego, umwami w'abantu. 15. Ubuse- 360. 360. Mwana, akira imyenda yawe. Uyu nguyu icyabiri murayanze, 360. Mbanze nkubwire, jya uguramo injugu. Ariko bakiriya namwe rwose Yose muba muri 7 kudukora. Oya, 7. Oya, rekana nawe. Oya, urebe abantu baresha gutya bavuga. Mugende umuzungu. Karesha nk'ifuni hawe. Bafite imyenda Ntamuguriramo, ndebe ko bafite mu gapira keza. Harimo umukiriya. Mama, mwiriwe neza? Mwiriwe. Nyiri umwana. Uyu mwana ashaka umwenda. Reka tumurebe murebe. Reba pe. Agakote se ubizana na karakureba. Ya yindi wo kweta ndawukunda. Umubyeyi ndabona asa n'ufite, umubyeyi asa n'uwo mubyeyi. Yambare ko. Ko batawe. Iraganje. Ingati. Muri murasa neza nk'abantu bafite amafaranga. Wamubonye. Ufite ku gakanzu, ipantaro. Nese urashaka. Oya, ntabwo nyishaka. Nese urashaka iki? Akira mwere kubera ko umwana afashe. Ewe, Fata mwere isengeri. Agasengeri se basi Fata mwere. ko gushyira muri ya shati y'uniform. Uriya Ntabwo uzi mwakira kugenda agasengeri ku umwana. ishuri nta Oya, nta kuko ntabwo Yashyira no mu ishati y'ishuri. Umva mbanze mbabwire icyiza cy'isengeri: iba irimo ibintu bibiri, ibamo ikanzu, ikabamo n'isengeri, byose urabyambara rimwe. Sitire. Iyi ni sitire, uretse mera neza, iramukwiriye neza, iramufitinze, niyo yawe, ni wowe yaremewe rwose. Mpaye nkawe. Ntazongera Ni wowe yaremewe pe. Noneho rero. Oya, iyi nayo nayo. Oya, si ubwo. Ambara nyine, ambara turebe ishaka. Ese ubisengeri ko ari wowe ikwira, urabona ari nde wundi wayambara? Ngaho shyira kano gakote k'ubudodo, bakita ubudodo, n'abanyeshuri bambara udukote. Ariko abana b'iki gihe babaye bate? Reba agatwe kaburungushe n'amasuso nk'ay'ikiko cyubitse, ubu ntabwo watora umwenda umuntu aguhaye. Reba ukuntu kano gakote. Kugurira imyenda ukayaga ko wakambaye iri kote ko mbona ari ryiza rwose. Ngareba none uramufureba. Na nijoro nta nubwo wakwirwa wiyoroshe. Ariko oya. Nese urashaka? Kana. Urashaka? Njyana byose bisa nabi. Ntidubirira. Wagira ngo mwarabyihesheje. Ah, pfu, wanyangara agatabo. Akana babaye umwana ukimwishyura umwana. Icyana cyabuza n'umuntu umuganda. Yewe sha. Ubundi umunsi umuntu yabyukiye ibumoso. Kugurira imyenda. Kugira akantu k'agatwe kaburungushera. Uyu munsi turabura. Karibu kiriya mwiri. Nk'umuntu uri poromosiyo. Umva, make make. Isengeri. Yewe, ni make make. Huu! Wakabona umwenda mwiza. Ese wayi Aka ni akawe. Aka ni akanjye. 6 byonyine iyo sengeri. Izi sengeri icyiza cyazo. Ase ko ndeba ntabwo imeze neza. Oya, iyi sengeri ikoranye n'isabune ya Omo. Isabune ishobora kumaramo imyaka 3 n'agaparufe. Njye ntawe ngura isawa, ndagura umwenda, chérie. Dore umupira ukoranye parufe y'imyaka yagana y'amezi 5. Wenda uyu nguyu nawugura bro wanjye, ariko uyu nguyu ntabwo uri kuri tape yanjye. Nangahe? Ambara umuntu wiyemeye. Ufite amafaranga. Gusa ufite amafaranga, njye urabona ndi gucuruza, mba imyenda mba nayitoragura, ntabwo mba narangura. Ahubwo mbwira ngo nangahe? Shaka 6,000. Ndaguha 1300. 1300. Ubu se iki ni ikiro cya kawunga uri kugura? Si amafaranga usaba. Agiye musirimu, ukuntu usa neza, urasa nk'umuntu w'umusirimu rwose ufite amafaranga. None njye ntabwo mbona yavunikiye. Umva chérie, ntago nakure. Okay, tureke Ndagushyira ubugambo. 25. Umva, tureke ubugambo. 1325. Ubu se ni ubunyobwa uri kugura bwo mu gashashi? Nawushyiraho 5. 5 n'umuryango mereza. Mujye mu. Ariko se we. Umva, niba uje ushaka umwenda ngufite wugure. Cyakora reka nkwereke. Sorry na sorry gatoya. Erega satani iratera mwa bantu. Yari inteye. Umva, fata umupira n'3000. 3000. Mujye n'ubundi. Oya, ndagushyiraho 50. 1350. Wowe ndi chérie wawe, uri kumva ntazatera imbere gute? Gutera imbere? Ndetse ngo nawe uzaguteza imbere. Ubwo ayo mafaranga yaneza imbere. Reka reka. Akira. Akareka reka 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 Mbese reka. uramberetse 10,000? 10,000. Amezi 10,000 rwose ye mwa, imyenda irahenda, mba nayikuye Sodoma na Amafaranga Gomora. se babaye cyangwa Umva ye mwa, bayatoragura? uzi iyo myenda iva Basi bariya Sodoma na bareke Gomora. tuvugane. Uzaniva nta ni diaspora, ntabwo ari iyo mu Ako ni Rwanda mwa. amafaranga wayajya. Ewe ye mwa. Nkubwire rero. Zana hano, zana Nshuti. hano. Mfite 3000 byo, 3500 byose. Ah, ye mwa, nuko narimbura nako Ya, ntabwo narimburaye. amafaranga. Ariko nari nakennye naho ubundi. Ni kwa gacucu. Ese wamureka uragira ngo agure nawe Amafaranga yitoragura? Uyu ni Umva umusirimu, nkubwire rero, uyu ni umusirimu. ntugapfushe ubusa amafaranga. Erega n'ubundi nguze umwenda. Uguze umwenda kandi Umwenda ukora atazawumarana imyaka 10. Oya, Reba ntabwo mbyemeye. Ariko abatindi Umva nimutaza nkubwire. kwikoragura, reka umwana yigurire. Oya, Akira oya, ishakoshi oya, oya, ugabanye. oya, oya, oya. Akira. Gura ako Ubaye gashakoshi. agacucu, ntabwo uzi ko papa Bacece. amafaranga wayakuye. Se reka gutogota, Sijya reka muko. gutogota ubundi. Reba ukuntu wambaye agakanzu keza, reba Oya, washyizeho iyo sakoshi. mwicubya. Umva nkubwire, Umva. ndagukubita nigera mu rugo. Reka umwana. Niki? Karame. Uragura ntabwo ugura, twigendere. Cyakoze ubwo ndamba. Kamagurire bro wanjye ntari. Ndaguha 2 n'utafite yareke. Bakuyazana nyine ntoreke nagira. Umva sister, ako gashakoshi nako uri kubona ukuntu ari Kugura keza, nawe ni nko- n'agasirimu. kugura nawe Ese ni nko- wakabonye cyangwa Oya, reba noneho wakubise. Wapi, nta myenda mwiza mufite. Ni keza. Gusa umwenda mwiza nagura mfite kugura uyu nguyu, nta mwenda ubundi mufite. Yewe yewe. Ntabwo uwo mugabo uzagushaka. Neza ariko mama. Ko kagenda n'utubuno tuwajyana utw'inka Imikoro wajyana y'imfirizo. imitambiko yawe.